Ipfundo, ipfundo, aruzingiye. Ipfundo, ipfundo, aruzingiye. Nshuti, bavandimwe, mwari mutegereje ikiganiro cya kabiri aho ruzingiye. Iki gice cya kabiri tubararikiye, turabaramukije. Nimugire impagarike n'ubugingo, muhagabuke twumve icyo impuruza ya idamange irya mugwiza yashatse kutubwira, avuga ati: niba mushaka gukomeza kuba abacakara, ubucakara bwabo mubugumemo, ariko njyewe ntibuzambarweho. Iri pfundo rero tumenye amateka y'interahamwe, kuko ari ryo pfundo rya mbere FPR Inkotanyi yihishemo. Uyu munsi rero turakomeza tuganire na Guillaume Murere na Manirage na Valensi, badupfundurire iryo pfundo. Ijambo batumirwa bahire ni iryanyu. Murakoze. Ndagira ngo mbanze nshimire abakurikira radio Ipfundo. Mu kiganiro cy'ubushize twavuze ku nterahamwe, tuvuga uburyo nyine tugerageza kwerekana ko atari za emirende nk'uko babyitaga, ahubwo koko zitiwe emirende mu by'ukuri zari rwari urubyiruko, ndetse zari ingabo za FPR zinjijwe kimwe nyine n'izindi zose zinjijwe mu turere twose dutandukanye tw'u Rwanda, mu mashyaka yose ya politiki yari ari mu Rwanda, kugira ngo zifashe FPR, ziyorohereze kugira ngo zibashe gufata ubutegetsi. Nk'uko nyine twagerageje kubivuga, kandi n'ubu ngubu ndakeka ko tugerageza kubigaruka, wenda kugira ngo tumare impaka zaba zaravutse ku bantu bamwe bakurikiye ikiganiro cyacu, nagira ngo nibutse ko byagaragaye ko FPR yari ikora ku buryo ibikorwa byayo biri ibyitirira abo yari ihanganye nabo. Ngira ngo nk'iyicwa ry'Ababogwe n'iyicwa ry'abandi Batutsi bo muri Gisenyi ryitiriwe MLND, mu by'ukuri byagaragaye cyane cyane mu mpamvu bwa Ruzibiza, ko kwica abo bantu byakozwe n'ingabo za FPR zari zaroherejwe kugira ngo zitere icyasha guverinoma yiho. Iyo tuvuze kandi kuri guverinoma, ngira ko abantu benshi bakomeje gukora ikosa FPR yagiriye ihatira abantu gukora, ikabumvisha ko guverinoma yari iriho kuva muri 1992 yari ya MLND. Kandi mu by'ukuri iyo guverinoma yari irimo amashaka atanu, ndetse ishaka MDR yari ifite umwanya wa minisitiri w'intebe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ndetse amashaka atanu MDR, PSDP na MLND yari irimo ifite perezida Habyarimana. Iyo rero abanyarwanda dukomeje kumva ko hari ko FPR yari kurwana na MLND, mu by'ukuri natwe tuba twibeshya. Tukwiye kuzirikana bimwe bya Habyarimana yigeze kuvuga muri mitingi mu Ruhengeri, abwira abanyarwandashaka bari muri mitingi ati: mu kuja mwitonda, kuko hari nk'abasambo b'inka bagendaga bakaba bagiye kwiba mu murima w'amasaka se cyangwa ibigori, bakaba inka bakayizamura ariko bagahereka ikibuye, noneho uwo bibyo bakavuza induru bati inka barayitwaye, umuntu akiruka ku buye nawe inka bayizamuye cyangwa se bayitambikishije. Ni uko FPR yagiye ikora ikabesha abanyarwanda iti dore ikazi kica, ariko ikavuza induru ngo dore MLND yishe, kandi mu by'ukuri ariyo yabikoze. Ndatinze rero, ndagira ngo nsabe mugenzi wanjye dukomeze tuganire kuri ibi bintu by'uko interahamwe zakoreshejwe na FPR kugira ngo zishore FPR ibashe koko kwikiza abanyarwanda bari imbere bari bayibangamiye, kubera ko yashakaga imyanya, yashakaga ubutegetsi. Abantu rero bari ku butegetsi birumvikana ko itabifuzaga, abantu bari bakomeye yumvuka ko yashaka kubikiza. Ubwo ndagira ngo Murere akomeze nawe abitubwireho muri make. Nk'uko twabivuze ubushize, ndabanza nsuhuze abumva radio Ipfundo. Nk'uko twabivuze ubushize, twerekanye uburyo umuryango wa Kajuga ku ruhande rumwe bari inshuti z'ubutegetsi bwa Habyarimana, ariko no ku rundi ruhande bakaba inshuti za Kagame, kandi bitari bya vuba ahubwo ari ibya kera. Uyu munsi rero turagira ngo noneho tuvuge
uburyo interahamwe zashinzwe interahamwe nyirizina zashinzwe ubushakashatsi twakoze twasanze ko abasore barimo Kajuga Robert na Murenzi Desire n'abandi aribo bagize igitekerezo cyo gushyiraho umutwe w'interahamwe icyo gihe bavuga ngo ni umutwe wo gufasha MRND yabo MRND yacu kurwanya inkotanyi noneho Kajuga Robert yaje kuba perezida wabo bajya gushaka abandi ba Abahutu mbese butashidikanya kuko ko ari abantu ba MRND nkubwo bagiye gushaka Rutaganda George umuhungu wa Mpamo wari umubiri ukomeye wa MRND uzwi cyane muri komine niba nibutse neza komine Masango muri Gitarama uwo George nawe ajya gushaka uwitwa Ruhumuriza Feneas nawe wo muri Masango wahoze ari umukaporari noneho bajya gushaka ubwo ngubwo Feneas Ruhumuriza na George Rutaganda baba vice perezida bajya gushaka Eugene Mbarushimana Eugene Mbarushimana akaba yari umukwe wa Kabuga bityo akaba yari mbese musanzire wa Jean Pierre Habyarimana urumva nawe yari umuntu wo mu ngoma ntawe ashobora gukeka ko adakorera MRND byimazeyo noneho bajya gushaka n'uwitwa Dieudonné Niyitegeka bamaze gushyiraho iyo komite y'ibanze umushinga noneho igitekerezo cy'umushinga w'interahamwe bagiye kukimurikira Habyarimana perezida Habyarimana ariko bitanyuze mu nzego za MRND zisanzwe nka komite centrale cyangwa se komisiyo ishinzwe urubyiruko la komisiyo de la jeunesse ubwo igitekerezo Habyarimana agiha umugisha ariko kubera ko ingoma ya Habyarimana nayo yari ingoma y'umwirishi ubwo byitwa ko interahamwe zigiyeho ariko mu by'ukuri abantu bo muri MRND inzego zisanzwe za MRND ntibatarigeze bamenya ukuntu zagiyeho ubwo ikindi ni uko abandi bantu twavuga nka Kayumba Bigema Kayumba Bigema nawe aherutse kuvuga ku ishingwa ry'interahamwe icyo gihe yajyaga impaka ni mu kiganiro yagiranye na yasubiranye Kanyaga na ambasaderi Gasana Anastase Gasana aravuga ati Gasana niwe wari umutima w'interahamwe interahamwe amateka y'interahamwe umuntu yahimira muri ibi bikurikira ati bwa mbere habayeho bashyizeho ishyirahamwe ry'urubyiruko bakwikoreraga siporo muri Club Intwari I Nyamirambo iyo association yahimbwe bayishyiriyeho kwashyira kera muri Centre Commercial ya Kigali hari bamwe mu bari barimo harimo waje gutegeka Bepe Fina na Anastase Gasana wari conseiller wigeze kuba conseiller muri MRND nyuma amashyaka ya politike amaze kujyaho jeunesse imitwe y'urubyiruko mu maparti za nterahamwe zibanze zagiye umushinga zigurisha MRND kugira ngo bagirane amasezerano y'ubufatanye hagati ya MRND n'interahamwe ngo abo ngabo rero niho n'interahamwe baje nyuma
icyo numvika twumvikana ho na Kayumba Bigema hari imwe ahavuga ngo avugamo Gasana Anastase yaje nyuma ahubwo inama y'ikubitiro ya mbere yabereye kwa Rubangura iyobowe na Kajuga Robeni noneho Gasana we yaje kuzamo nyuma ariko cyo twumvikanaho na nitohoza ryakozwe na Rugema Kayumba nuko interahamwe ntabwo zashinzwe na zashingiwe hanze ya MRND ntabwo zashinzwe na MRND noneho zimaze gushingwa umushinga bajya kugurisha muri presidansi ya MRND ibyo ngiye byo tubyumvikanaho cya gatatu nuko mu byukuri interahamwe zitigeze ziba ishami nyirizina rya MRND ndetse nko muri prefecture ya Ruhengeri komite ya prefecture ya Ruhengeri ku gitekerezo cyavuye kuri Ntamushobora Pierre afatanyije na professeur habe Nahimana Ferdinand na professeur Maniragaba baributsa abo ngabo nibo bagiye noneho basaba komite ya MRND yo mu Ruhengeri kwanga ko hajyaho ishami ry'urubyiruko rw'interahamwe muri prefecture ya Ruhengeri icyo kikerekana ko interahamwe ntabwo byaje ari ibintu byanyuze mu nzego za MRND kuko iyo biza kuza bivuye mu nzego za MRND ntabwo komite prefectural ya Ruhengeri yari gushobora kubyanga kandi byaremeje mu rwego rw'igihugu ubwo noneho dukomeje interahamwe zimaze gushingwa kandi bigaragara ko zizewe n'umubyeyi perezida Habyarimana FPR yohereje abacengeri bayo mu nterahamwe no mu yandi mashyaka y'urubyiruko rw'amapariti bafite mu butumwa bari bahawe hari harimo kwica Abatutsi ibi ngibi tubisanga mu buhamya bwa Ruzibiza aravuga ati hanyanyagijwe abasirikare benshi ubwo ndasoma ibyo Ruzibiza yanditse hanyanyagijwe abasirikare benshi mu gihugu bashinzwe gutega ibisasu gushyiraho uduserire duto duto twa FPR kwigisha imbunda abo twumva bazagira akamaro mu ntambara kujya kumenya imikorere ya buri shyaka kwivangavanga mu rubyiruko rw'amashyaka no kwiga ku bantu FPR yabaga ishaka kwivugana agakomeza agira ati Ruzibiza agakomeza agira ati FPR nayo yakoze igerageza ku mugambi wayo wo kujya ikora ubwicanyi ikaburega MRND kugira ngo urebe uko bugenda abicwaga kuri FPR babaga bishwe gusa kugira ngo ibone ibirego yaba ibanga cyangwa ntacyo ipfa nabo muri uko kwica abantu FPR ikoresheje abatekinisiyen cyangwa ishami ryayo ryaguye muri ba intelligence officers n'ama unit n'utu groupe twabo twabicanyi cyangwa ikoresheje bamwe mu basore yigishije gukoresha imbunda abicwaga babahitagamo muri ubu buryo umuhutu ukorera leta neza mbese ukunda Habyarimana na leta umuhutu wese ubonwamo ubuhanga nk'agapyisi umuhutu wese leta donc abataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana umuhutu wese ushobora gupfa iperereza rigafata ubusa umusirikare mukuru bishobotse noneho yagera ku cyiciro cya gatandatu agakomeza akavuga ati umututsi wese kavukire wo mu Rwanda mwizera aramutse yishwe
tukabishinja leta ntacyo twabaga duhombye noneho agashyira muhaga mu tubago sacri mu gifaransa sacrifier le tutsi do l'intérieur umututsi uzijutse cyangwa ushobora kutazemera kugendera ku matwara ya FPR navuga nkarando twahushije inshuro nyinshi abatutsi muri rusange batuye ahantu yitaruye bakikigu cyarimwe icyo cyaha kigahita gihama MRND ibyo abasirikare ba FPR babikoreye kuko abatwa ku Gisenyi bayowe na Gashayija Bagirigomwa na Maneko Moses Rubimbura ibyo si inkuru byarabaye mu ntangiriro iyo si inkuru byarabaye ndetse na nyuma y'intambara nta gihe FP itahisemo gutanga ibitambo by'abatutsi kugira ngo ibone iturufu yemerera kujya kwiba muri Zaire byakorewe abagogwe mu nkambi ya Mudende abagogwe bice mu nkambi ya Mudende muri 1995 niba nibutse neza ushaka gihamya azavuge ngo tuzimuhe byakorewe abanyamurenge byura n'ahandi henshi sibanga ku basirikare b'inkotanyi ngibyo rero uko urumva ko mu buhamya bwa Ruzibiza avuga ko FPR yari yarohereje abacengeri bayo mu rubyiruko rw'amashyaka yahimbye urubyiruko rw'amashyaka rwa MRND ariko banacengera no mu mashyaka ndetse umuntu yavuga ko wenda ari nabo bahimbye n'urubyiruko rw'andi mashyaka kuko nk'uko twigeze kubitaha twabivuze mu kiganiro cy'ubushize umugabo witwa Wesley uriya mukuru wa Kajuga Robert niwe wari ukuriye Parti Liberale muri Kibungo hanyuma wari ukuriye urubyiruko rwa MDR niba nibutse rwitwaga Inkuba umunyaritwaga Ndashimye nawe yaragarutse abo mukada wa FPR mbese usanga abantu bari bakomeye muri ayo mashyirahamwe y'urubyiruko rw'amashyaka baragarutse bagakorana na FPR ikibazo rero umuntu yakwibaza ni iki yavuga ati se noneho intera za hamwe zashinzwe hagamijwe kwica abatutsi ese mission y'intera hamwe kwari ukwica no gutsemba abatutsi igisubizo umuntu asanga ari oya rwose impamvu nuko uwumva Kajuga Robert yarazwi nk'umututsi harimo n'abandi basore b'abatutsi nka Eugene Karekezi umuhungu wa Karekezi se ukwe wahoze ari Muvoma hakabamo Mbarushimana Eugene umukwe wa Kabuga ubu bivuze ko nyirabukwe umugore wa Kabuga yari umututsi kazi inshuti za Habyarimana za Habyarimana bari abatutsi nka Kaje Guhakwa nka Katabarwa wabaye minisitiri wagize imirimo ikomeye akategeka elektrogazi akaba minisitiri wa travaux publics hanyuma harimo abikorera ku giti cyabo nka Sebera harimo abihaye Imana nka Padiri Kageyo wari Padiri mukuru wa paruwasi ya Rambura wajyaga kwa Habyarimana rwose nk'ugiwe mugi wabo atagombye kwa karandevu nta kuntu rero hari kuvuka umugambi wo kwica abatutsi muri MRND hari kuvatirwamo umugambi wo kugira ngo bice abatutsi ngo hanyuma abatutsi ntibamenyekane iyo biza kuba FPR yari kugira ibimenyetso byose ikabitangaza mu rukiko mpuzamahanga rwa Arusha aho kandi tuzi neza ko ibyo bimenyetso mu rukiko mpuzamahanga rwa Arusha bashatse itegurwa rya jenoside mu ruhande rw'ubutegetsi bwa Habyarimana cyangwa se mu bantu muri rusange ntibabibone ibyo bimenyetso ntibabibone ubwo rero nyamara iyo umuntu arebye ku ruhande rwa FPR ibimenyetso by'itegurwa rya jenoside byihariwe ya jenoside yakorewe abatutsi babaga mu Rwanda
tutsigore interieur ni byinshi biranamye ku gasozi nkuko twabivuze FPR yaroheje abacengeri bayo mu gihugu hose byavuzwe na mu gihugu hose bohereza abacengeri babo muri iriya mashyirahamwe y'urubyiruko rw'amaparti ibyo Ruzibiza tubisanga mu buhamya bwa Ruzibiza ariko na Tito Rutaremara baherutse nawe kubyemeza rwose ko bari barohereje abacengeri babo muri mu mashyirahamwe yose yari mu Rwanda haba mu mashyaka ya politike haba mu mashyirahamwe y'urubyiruko by'amashyaka ya politiki kandi Ruzibiza katubwira ko bari bafite umisiyo yo kwica abatutsi bakabigereka kuri Habyarimana ibyo bintu babikoreye abagugwe mu kwa kabiri muri 90 mu 1993 umuntu wenda afashe akaruhuko gatoya ya reka tubabwire icyo bari abagugwe bishwe mu kwa kabiri muri 93 bazize n'ikimenyimenyi nuko muri iriya komite ya y'interahamwe abari bagize iyo komite uretse abagiye bitabira Imana nka Kajuga Robert muri bo umuntu waciriwe ubanza agahamwa jenoside n'urukiko rwa Arusha urukiko mpuzamahanga rwa Arusha ni Rutaganda George wenyine nibyo rero byerekana ko Rutaganda George mu by'ukuri uwe atari azi ibyarimo ariko abandi wenda nkuko turi buze kubigarukaho nka Murenzi Desire nyuma y'intambara yarakomeje bamushinga imirimo yo jupansi bamuhaye gutegeka BP Fina arangije akomeza ubucuruzi bwe uriya Mbashimana Eugene nawe hari amafoto rwose arahari kuri Facebook yagiye muri ziriya nama z'Ikigali za ngwino ndebe ubu rwose akorana na Kigali twongeye twigeze kuvugana none uwategekaga Wesley wari uhagarariye urubyiruko rwa PL muri Kibungo nawe birazwi ni inshuti ya Kagame mbese na Anastasi Gasana waje kuzamo nyuma uzi ko yagororewe akaba ministre ku gihe cya FPR yarangiza bakamugira na ambasade muri ONU i New York ariko akaza gushwana na Emile na FPR noneho agafata ubuhunzi akaka ubuhunzi ibyo byose birerekana ko mu by'ukuri abari bari ku isiri abari bazi ibyo barimo kuri icyo gihe bari muri komite y'interahamwe abenshi FPR yarabagororiye kandi ntabwo FPR yashobora kubagororera nta kintu gikomeye bayikoreye ntabwo ndi kubona igihe kigiye kurangira akamara ngiye kuvugamo gusa ni uko yavuze ku bantu bicwaga dongo wagize hari akandi kantu wenda ni iyi aspect hari abantu mu by'ukuri FPR yicaga kubera ko yabaga yabegereye ikabasaba ko bayiyoboka cyangwa se bayifasha kugera ku bantu bari imbere mu gihugu tujye nk'abari abakozi iyo rero nk'umuntu FPR yabaga yegereye ikamusaba ko ayoboka akanga uwo nguwo yabaga FPR yabaga yahitaga umucuruzi w'ubufaruwo baramwicaga n'umuntu byabaye cyane cyane nko muri komine muri Karago n'umutura abantu bagendaga begera bazi ko wenda bashobora kuba bafite abene wabo bashobora kugera bakaba bababwira bati muze muyoboke FPR ya noneho baba banze abo barapfaga rwose mwakomeje ku bintu byinshi musobanura ibintu bikomeye kumvisha umuntu utari inisiye mu bucurabwenge Padiri Bernard Muzungu ndetse na Padiri Kagame na Noheli ndanyuzwe mu gitabo cye cya nyuma Germondi y'Arafurikena berekana ko insoresore zicaga abantu muri za 1991 uriya na 1990 bari baratangiye kera abo bantu bari inkotanyi
biyoberanya rero mu nkuba mu ntera hamwe mu bakombozi ku kibazo rero cy'abagogwe muvuga murumva hari aho byahuzwa n'uko abagogwe koko baba barishwe n'abo bigeri uyu uherutse kubona kugaragara ku mafoto ye nk'aho ari Paulo Kagame basura urwibutso yaba ari migeri kuva icyo gihe yari azi neza uwo mugambi barimo bakora wo kujya biyoberanya bakica abantu kugira ngo bazagereke urusyo rwa jenoside kubo bita abahutu murakoze niba mwibuka neza icyo gihe imishyikirano yarusha yarimo kandi igenda neza mbese abantu batangiye kugira icyizere ko iyo mishyikirano izahagarika intambara intambara ikarangira noneho hakajyaho ubutegetsi bushya buhuriwemo n'amashyaka yari mu gihugu na FPR noneho dusubiye inyuma nuko FPR yari ishyigikiwe n'abantu bo muri departement ya sécurité muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko icyo gihe departement ya d'état ariyo nka minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo ntago bari bagafashe umwanzuro kuri Habyarimana kuko bavugaga bati Habyarimana yego ni umunyagitugu ariko ntabwo ari umunyagitugu nk'abandi bose bo muri Afurika mwibuke ko muri myaka ya 80 ubutegetsi bwa Habyarimana bari baragerageje kugirana umubano mwiza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariho twagiye kubona ukabona nka biriya bigo bya USAID birakomeye hakaza amakompanyi nka Technoserve hakaza abanyeshuri boherezwaga kwiga muri Amerika kandi ubundi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zidakunze gutanga buruse hoherejwe abaganga benshi bajya kwiga muri Amerika ndetse n'abagoronome bagiye kwigayo n'abayenjeniyeri bamwe na bamwe bagiye kwica umubano mbese muri ya myaka 80 kugeza igihe intambara itangiriye umubano hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubutegetsi bwa Habyarimana n'u Rwanda wari mwiza ariko abo muri departement ishinzwe umutekano w'igihugu departement ya sécurité bo bakaba badashaka Habyarimana bagashaka ko azasimburwa ubwo rero nibwo babonye ko iyo mishyikirano yarusha ishobora kuzatuma Kagame atagera ku butegetsi nibwo bagiye baramubwira bati ko agomba kwerekana ko mbese bafite ubushobozi bwo guhirika ubutegetsi bwa Habyarimana ubwo barababwiye bati you have to demonstrate that you constitute an imminent danger ubwo rero Kagame yagomba kubona impamvu yo kubyutsa intambara kandi nta mpamvu yari ihari kubera ko imishyikirano yarusha yagendaga neza nibwo rero yohereje abakomando be baturuka ku murindi bagenda barara nzira kugeza igihe bagereye mu Kimigi noneho barimbagura abagogwe bamaze kurimbagura abagogwe kwica abagogwe ubwo barateguye imiryango ivuga ko iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu nka ziriya bita za Suruvi harimo umusaza witwa Carbonare na bariya ba Rakia Omar bakora za raporo bavuga ko ubwo bwicanyi bwakozwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana ibyo ngibyo Kagame noneho abifata nk'impamvu yo kubyutsa intambara donc abo bagogwe bishwe n'abakomando boherejwe na FPR kugira ngo Kagame abone urwitwazo rwo kubyutsa intambara intambara yo barayibyukije baragenda bakora morererwa bica abantu benshi cyane
muri Ruhengeri na Byumba donc turutse muri za Butaro Nyamugari baraza bagera za Rulindo bamaze kugera za Rulindo ubwo cyabindi bari babasabye byo kwerekana ko they constitute an imminent danger ko bashobora kugira ku butegetsi bwa Byarimana bari bamaze kubyerekana noneho barababwira basubira mu birindiro byabo bamaze gusubira mu birindiro byabo ubwo niho habaye inama noneho ari département ya sécurité ari na département d'état baravuga bati ko twabigenza kose biragaragara ko Habyarimana atagishoboye gutegeka adashobora kugumaho kubera ko ingabo ze zirananiwe zigishaka kurwana mwabonye ko inkotanyi zazishushubikanye bakabageza za Rulindo cya kabiri hari amashyaka ya politike ari imbere mu gihugu amumereye nabi ati rero nta muntu waba arimo guterwa arimo n'abantu baturutse hanze bitwaje imbunda afite opposition militaire iturutse hanze akagira na opposition politique mu gihugu ushobora gusiribiba nibwo rero bafashe icyemezo bati tubishaka tutabishaka Habyarimana ntashobora kugumaho ibyiza nuko yagenda nubwo ibyiza ruko yagenda ubwo agomba kugenda none twebwe tukareba inyungu zacu ubwo muri 1993 nibwo noneho ubutegetsi bwa États-Unis bafashe icyemezo cy'uko Habyarimana agomba kugenda akavaho ubwo kuva icyo gihe noneho ibintu byose byakorwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika notama binyuze ku ambasaderi wabo mushya bari bamaze gushyiraho kuko uwa mbere bari baramuhamagaje arataha byose byakorwaga kugira ngo bishyire Kagame ku butegetsi ubwo rero nicyo ngicyo abagugwe bazize kwari ukugira ngo Kagame yibonere urwitwazo rwo gucura intambara noneho akore yerekane atange umugabo ko ari preyo ko yiteguye gufata ubutegetsi ibyo nicyo navugaho kuri ibyo ngibyo nshuti bavandimwe rero mubaze kwiyumvira namwe ibyerekeye izi nterahamwe za FPR uburyo ari ipfundo rikomeye rihishiriye inkotanyi kugira ngo leta y'agatsiko itagira hirya mwabwiwe uburyo muri uko kubashyigikira abazungu nka ba Carbonare uriya munyetiyopiya uriya musomariyakazi witwa Raikia Omari wari muri Sylvie ariyo yaturutsemo uriya mugabo n'umugore bayogoje Ubufaransa witwa Dafroza n'umugabo we Arengoke mbere bari muri Sylvie baraza bashyiraho ibuka ari Bufaransa none bayibaye Collectif de Parti Civile uko bagenda bihinduranya ubwo noneho na za Sylvie nyine na ibuka zikaza zikabafasha mwiyumviye kandi ko mu by'ukuri nk'aho bavuga ngo interahamwe zashyizweho n'abahutuye abahezanguni ngo babakiga mwiyumviye ko abantu nka nta mushobora Ferdinand Maniragaba baributsa abo bantu babimatanyije n'umuzehe nta mushobora uherutse witaba Imana bavuze ko bo bari bafashe n'icyemezo muri komite ya perefegitura ya Ruhengeri ko nta nterahamwe ko batifuza ko interahamwe ziza mu Ruhengeri kandi kuko ntazahaje ikintu rero kitangaje mwumvishe ukuntu babasobanuriye ukuntu kiriya gitabo cyitwa ngo le massacre de Bagogwe ngo yaba ari prelude au genocide y'abatutsi cyanditswe na Bideri wari umupadiri aba mu Bufaransa hari niko ntekereza akaza kwandika icyo gitabo yarari hamwe nande yarari hamwe n'umugabo bakorana witwa uriya Bizimana we dutu abataramiye ne bari mu gihe cyane bari mu Tutsi
abo bose bari mu kintu gisa na institute utamenya izina ryayo ariko batangiye kuzivuga ngo menya hari aho bahuye na zahagira ku buryo abo bantu reba ko ibyo bakora uyu munsi n'ibyo banditse icyo gihe koko byari ibintu byo guhishira ubucurabwenge bw'interahamwe za FPR Kagame yamaze gushyiraho anyuze kuri Kajuga Robert n'umuryango we babasobanuriye ko Wesley yiganye na Kagame i Bugande bababwiye ko ukuntu mukuru wa Kajuga asa n'aho ariwe washingiye Kagame umugore afite ukuntu bahuriye yabahuje n'abantu bo kwa Kayihura no kwa Kayihura abo ngabo ubu ngubu akaba bakiye ku Rwanda bafite za i Rwanda n'ibindi bahuriyeho uwo wese mukuru wa Kajuga ubu ngubu akaba ari we ubika amafaranga yo kwa Kagame pahuro ibyo rero byose ni ibintu byerekana ko ubundi bavuga ngo uyu muryango ufite umuntu w'interahamwe birirwa bari kuwutera amabuye ariko umuryango wo kwa Kajuga wo ni umutoni mu nda y'ingoma birumvikane rero ko ikintu ibanga rihishwe mu ishingwa no mu baho ry'interahamwe bariya abantu bari barizi batangiye kugenda babica umuntu abo ba Rwigara bakaje guhaka bafishije ku gatebe ibyo kwa Rubangura mubishe umuhungu we witabye Imana muri iyi minsi ibintu byo mu nda y'ingoma iri banga bari bashakaga guhisha birirwa bavuga n'icyo idamange yashatse kuvuga ati nimushaka mugume mu busha bwanyu ariko niba mudashaka kumenya ukuri n'icyo muzira ibyo birabareba ubwo rero nshuti bavandimwe igice cya kabiri cyari kirangiye mu by'ukuri ubwo nsa n'aho mvuze ukuntu igice cya gatatu n'icya kane tuzabasobanurira kandi tukabereka ibimenyetso murabona twebwe ibimenyetso tubishyira hanze ntabwo ari abandika bavuga ngo interahamwe ntiberekane n'imwe ubwo rero ikibazo cyaba Murenzi Desire Kayumba Rugema ajya avuga wenda azi azagisobanura neza ukuntu ba Bernardin Ndashimye bari inkuba ibyo byose tuzabyerekana tubereke neza ukuntu urubyiruko rwayogoje igihugu rwari urubyiruko rw'inkotanyi zikorera mu mashyaka yari imbere mu gihugu mugire impagarike n'ubugingo mugire ubuntu naho utaha ipfundo ipfundo aruzingiye ipfundo ipfundo aruzingiye